Club igomba guhagurukira Nuko mu Rwanda. izagenda ejo. Ntabwo ni ejo, ariko amasaha ntabwo barayatubwira, ku buryo umuntu uvuga ngo arayiherekeza ku kibuga cy'indege, arabaza umutoza uko bagiye biteguye, byose ntabwo turamenya, kugira ngo natwe dupange gahunda zacu. Aze CAF yo yapanze fixtures. CECAFA se? Tombora yarangiye, banditse. Oya. CAF ibindi Shakisha uburyo amakipe n'amasaha n'ibiki banabishyiriyeho umufatanyabikorwa babonye. Hanyuma rero, mutangazaji, si icyo gusa. Umutoza ngo intego ajyanyeyo ni ugutwara irushanwa. Rebye abakinnyi afite ajyanyeyo, biramworohera. We avuga ko yamaze gusaba abafana ba APR imbabazi, kugira ngo uze kureba ikinyamakuru cya APR. Yamaze gusaba abafana imbabazi, ababwira ko ibyo yari arimo gutunganya imikinishirize y'ikipe ye, ko amakosa yagiye agaragara yabonye agiye kuyakosorera muri CECAFA, bagiye kubona APR nshya, ko ari irushanwa ryiza agiye kwigaragarizamo, ririmo amakipe azaba ahagarariye ibihugu byabo, azaba aje kugira ngo aheshe ishema ibihugu byabo. Ubwo rero nawe mu rwego rwa APR, nawe ni umwanya wo guhesha ishema ya APR Football Club nk'uko Hamya ko aha naho uyu mutoza agabanye excuse, mutangazaji. Ntumva yatangiye We kuzigama. yatubwiye ati: "Mu minsi 40 nari nkireba ikipe, haza andi marushanwa y'inkera y'abahizi." Naho yongeye kuvuga ko yasaga n'ukireba ikipe. Icyiza ni uko agiye yemeye ko CECAFA harimo amakipe akomeye, ati: "Ni imikino itoroshye, nta kipe n'imwe irimo yoroshye, buri wese azaba akinira ku gihugu cye." Ubwo rero ahangaha navuga ko hano nta rwitwazo, nta byo kuvuga ngo hari abakinnyi, ngo ntari mfite umukinnyi wambaye umwambaro wa APR. Ubu wese ni uwo gushaka igikombe. Ahubwo navuga ko kuri objectif ze yavuga ati: "Reka ndwane no gusohoka mu itsinda, hanyuma abakinnyi bagiye mu Mavubi wenda bashobora kuzansangayo," niba ari abo ba Claude avuga bigeze mu mahina, wenda muri izo za 1/4, 1/2, cyangwa se umukino wa nyuma APR iramutse Byari yahageze. kuba bibi, Faustin, iyo aza kuvuga ngo natakaje defense ya axe central y'abasanga babanzamo Clement na Yunusu, urumva aho wabyumvaga. Ariko kuba bura Claude, ntabwo uburyo Claude nawe yagiye abonamo umwanya, nubwo Christian yari yaravunikiyemo, urabyibuka, sibyo? Kajyage ni umwaka ushize iyo CECAFA niwe wari titulaire muri APR imikino yose. Ni umwaka Ikipe ushize igera niwe ku wari mukino wa titulaire. nyuma. Uriya ni umukinnyi umwe uhindutse muri defense, ni Claude ubuzemo wenyine muri CECAFA umwaka ushize bakinaga. Mu Clement na izamu Yunusu bari bahari. Mu izamu wenda ni Gasongo. Paveri ubwo, ariko we wamaze no kwiyakira. Ubwo numva n'ujemo ni hamya nkiko, nawe ugomba kwiyerekana ko umwanya Yawe muri abonye. CECAFA yari yagiye. Ushize yari uwa gatatu. Yari ahari ariko. Aha. Urumva nawe ni umwanya we abonye. Hagati mu kibuga uwitwa Dawuda yageze aharaza. Anakina neza. Anakina neza. Twamubonye kabisa. Urumva? Baramine ba bari bahari. Baramine ba ntabwo yaje, ntabwo ya CECAFA y'ikinyarwanda. Yaje nyuma. Ahubwo hakinaga Ahubwo Ramsey. Ramtini wasimbura. Urumva Ruboneka arahari, iyo CECAFA yarayirimo. Mamadou Sy Iyo yari CECAFA ahari, nubwo adahari, we anaguruka. ntahari. Eh, we yagiye mu ikipe y'igihugu. Watara nta wari uhari. Nta Watara, ntawe wari urumva, nirema nshyashya. Memeri Dawe aramanuka, nawe ntiyari ahari. William Togi ntawe wari uhari, ni munirema nshyashya. Abandi ni baramazani. Kiwanuka ntawe wari uhari, nirema nshyashya. Ariko Urumva? ni n'irushanwa nyine. Ramazani yari ahari. Abo bakritikwa, abo ba Kiwanuka ryo guca impaka. Ryo guca nyine umwanya wabo, wandi barishwaga benshi wo kugaragara, bahagi ni umwanya wo kugaragara. Ariko si ibyo umuntu atakweretse. Noneho, ashobora no kugaragara- Mutangaza, ibyo abo bahaji batakweretse hano imbere mu gihugu barabikwereka muri iyo compétition ikomeye. Ko ba Muzungu barikinye, si bo babasimbujwe nyine n'abasi ba Muzungu na ba Arsene Muzungu barikina. ariko biratandukanye. Ariko wibuke ko ari Muzungu wari titulaire. Nta mikino myinshi bari barakinye hano imbere Muzungu mu niwe wari gihugu titulaire. yatumye abantu babatera Nyine icyizere. ubu ni akanya kabo ko kuvuga ngo umwanya ntabonaga ndawubonye uhagije. Muri kuvuga ko ari indi? Nyine turimo turamubwira Ariko ngo hari igihe cyabo cyo cy'abakinnyi- kwerekana ingufu zabo APR yabaguriye. Niba Yaba abo niba uri ba Haji, Bugingo, niba uri niba Haji uri waraje Bugingo, wafashe umwanya wa Claude. Claude. Wigaragaza. Ukaba uvuga ati: "Naje banzanye kugira ngo nzasimbure Claude." Kuko Faustinho, aya makipe arimo, nk'uko twayasesenguye, si amakipe Bugingo yakabaye Yakabaye agirira apanika, ubwoba, agirira ubwoba ngo sindi bukine nayo. Ni amakipe asa Nta mwanya wo kugira ngo abone experience ku rwego Ukinnye mpuzamahanga. muri kumwe na Murandege ikakunanira, wazakina he? Wazagaragara. Fose, niba None se ko izi imbere zamunaniye hano mu gihugu? Izi imbere ziramuzi. Ajye ku bantu batamuzi yikamate. Iz'imbere ziza amayeri. Erega Faustin, hari igihe ikipe ziba zikuwe, ikipe Ibyo zirakuwe. waburiye Wowe ibyo waburiye none se mwibi basimpamya ko Faustin, uzabibona mu Faustin, isaro. Niba Muzungu ushize CECAFA, Muzungu ashobora kuba Muzungu yarakinye. nta match zari, Muzungu nibwo yarakiva muri Bugesera. Ariko nyine Nta match hajya APR yari hajya yakinnye uvuye hano muri za mbere. hajya uhamagara mu ikipe y'igihugu, uvuye mu ikipe nka Rayon Sport y'igitutu kurusha Muzungu wari uvuye muri Bugesera, niwe bigiye kunanira Ahubwo se kwiha. wibwira ko iyo Haji azayibonamo umwanya? Oya, hari facteurs zituma Nyine azasimbura ariko. Icya mbere, hari Haji uwo wavugaga ndetse na Bugingo muri gukina hano imbere mu gihugu. Abareyo baje kugushungera, urumva aba APR nabo bagutezeho byinshi, Baba igitutu bateguye, cyazamutse. Ariko niba uvuga uti ngiye hariya hanze aho abafana ba Rayon batari n'aba APR batari, ni umwanya wawe Ubwo umukinnyi wo gukina watinya abafana ubwo Oya, bibaho ariko. Baravuga ati nahemukereyo, bareba barimo baramvuga iki? Uzi ko i Burayi umukinnyi anakina n'induru zimuriho na za Bibaho bu ariko nyinshi kandi agakina ni harimo neza. abo binanira kuresista, ni harimo abo binanira Wabura kuresista umukinnyi kuri izo wambara baji ikomeye nka APR ngo watinye gukina ngo kubera Bibaho. abafana. Bibaho ukagira igitutu. Ikindi, n'uwo mwanya muto y'umutoza yaguhaga, kuko ari kugerageza abakinnyi benshi, none ni wowe wenyine, ni wowe ubizi ko ari wowe. Ntekereza ko wenda n'abatoza ariko baba prepara. Wari uri kumwe na Niyo Mugabo Claude, nashyiragamo Niyo Mugabo Claude rimwe, nkaba nagerageza nkagira gutya nkaguriragamo Ubu ni ukugira ngo umukino umutoza runaka. akugirire icyizere Ubu ni wowe gikomeye. noneho kuri irushanwa ndi kugenderaho, nta Niyo Mugabo Claude uhari, ni wowe uhari. Urampa iki rero, Haji? Urampa iki? Ni wowe ndi kugenderaho. Abo ni bamwe mu babiri muvuga ariko ntekereza ko atari na benshi rega, Faustin. Abapasi. Abo muvuga ni Pasi we n'ubundi yakinaga. Cyizere Yakinaga ariko ari hasi. Yakinaga abantu bashidikanya ibye nawe. Erega hari igihe turacyashidikanya byinshi erega nawe n'imikinire nabyo, kuko médiane yose na ba Dawuda ntabwo bari ku rwego abantu babifuzaho. Twari twahereye ku mutoza nawe tuvuga ko Umutoza igihe w'u cya Rwanda excuse ubundi mbere na igihe cyo gukomeza kuvuga ibi ngo nari nyiri gutegura cyararangiye. Ibyo bintu birarambiranye nk'uko nawe yari Ibyo agiyemo noneho ni compétition ya nk'uko nawe nyayo. yari yanabikomojeho, n'ubwo wenda ibyo yakomojeho bya mbere byamunaniye. Ndavuga iby'inkera y'abahizi, kuko yari yatubwiye ko yari yihaye Ibi iminsi se byo 40. ntashobora kwitwara nabi akakubwira ati nari mfite abakinnyi bari bagiye mu Mavubi. Niko bakora, niko abatoza bakora. Ati akakubwira ati nari mfite abakinnyi bari mu Mavubi, ati ndaje mbereke kuri piramide. Kandi we yigendeye avuga ko kuri objectif ari ugutwara igikombe. Urumva Piramide yamuhirika ati ariko murabizi ko namwe ari ikipe ikomeye, ati ndaje noneho muri shampiyona ndabizi. None wa mutoza iyo ubivuga kare. Niko bari abatoza, ubusamba bw'abatoza wowe urabuzi. Buri gihe ahora kwereka akantu iyo kamwe karangiye. N'aba ngaba, si n'aba ngaba ba APR gusa, n'aba buriya n'aba ba Mourinho wavugaga birukanwe. Buriya yabwiraga Fenerbahce ko muri Champions League aje gusezera Benfica rwose ngo bamwihorere. Tiriya niyo iwacu ndayizi. Yamunanira buriya nawe buriya yagiye agiye afite aka excuse, avuga ati nyamara shampiyona iyo mundeka iyi Galatasaray nari kuyibakiza rwose. Uriya Mico niwe turufa Nta akorera. mutoza uba uvuga ati Mico arakubwira reka ati iriya jyewe nayica, nakoze ibi n'ibi n'ibi, akivuga ibigwi. Ariko ubundi muri rusange rwose iyi CECAFA, nubwo abakinnyi wenda nasanze umutoza musa naho mumurenzeho gakeya muri kuvuga abakinnyi, ariko umutoza ngewe Ko yamaze kubwira abafana ba 70%. APR Leonidas ko icyo ajyanye abasaba imbabazi mu byo babonye mu nkera Erega y'abahizi. Ibyo yarabitubwiye n'ubundi agiye ya mikino ya minsi 40, nabwo ibyo nacyo kirebeho, iminsi 40 ye yarashize, ati ndaje mbereke. Mu buzima bwe najya akanira pre-season ngo azifata nka pre-season. Ubu amarushanwa niko atangiye. Ubu nabyo arabyita Igihe ni iki, igihe ni iki. Reka agereyo ati kurwa urebe wa mugani ko atakubwira ati Abakinnyi nabyo se nabajyanye, ni ukugerageza bamwe bari bagiye Niko mu abatoza Mavubi. bamera, buri gihe bahorana excuse. N'uyu nguyu twavugaga w'Amavubi, ntubona ko yihaye w'iby'icyafurika, wenda hacamo akandi kanya ko kugira ngo bikinwe, ariko bikinwa agatangira gukubitwa. Murabona erega ntabwo nabyubatse neza, ati icya 20 yahita tujyana mu cya 29, ko aricyo ashaka yifuza kuzatujyanamo. Nta mutoza uvuga ngo ndatsinzwe ndemeye. Ariko nawe ntiwabivuga, ntabwo hamanika amaboko, yaba ari guca intege abafana cyangwa yanakwirukana. Aha ubuyobozi burya nibwo bureberera ibintu rero ubwawe, uti wa mutoza we uri kudufurapa, uri kudufera. Nawe ubuyobozi buzabibona nawe imyitwarire ye muri CECAFA. Aya ngo ni ugufera, niyo terme y'iki gihe. Uti wa Kubeshya, mutoza uri ni kudufera, frappe ari ati kubakubita kudufrapa. rwose, ababeshya cyane. Genda genda. Nibyo rero, ubwo ku munsi w'ejo niho bazahaguruka. Hari uwari unyakuye ko ari amasaha y'ikigoroba, ngo nubwo atambwiye isaha exact, ngo ni mu masaha y'ikigoroba. Ubwo reka Ese tuzarebe. Ubwo si 10 mwabaze bangahe? Abakinnyi se bahari? Ngewe abakinnyi nabaze 10, uzi ko muri Haji namwibagirwaga. Ariko 18. 18 bagenda bakaza, abandi bakabasangayo. Ubwo si 19? Kuko niba abakinnyi bahari, reka tubabare. Ubwo ntamya nkiko na Dolphe. Na Dolphe babiri. Hakaza Kagege ndetse na Bugingo. Bane. Hakaza batatu ba axe centrale, harimo Yunusu na Clement ndetse na Suwane. Barindwi. Urumva hakaza médiane ya Pasi, urumva Dawuda, bangahe? Ubwo ni icyenda. Hakaza Lamti. 10. Lamini Ba. 11. Ruboneka. 12. Ramazan. 13. Hakaza Kiwanuka. 14. Hakaza Uhaji wavugaga. 15. Hakaza Watara. 16. Hakaza Togi. 17. Hakaza Mameri Dawo. 18. Ese abakinnyi 18? 18 bakinisha. Ubundi ntibajya kuri feuille de match, zo bajya kuri feuille de match. Niko byagenda. Barindwi bakaza basimba. Nek, ubundi squad Barindwi bakaba bari batwaraga. Oya, ndavuga barindwi bakaba bari kuri bench, hanyuma bakagenda havamo abasimbura, wenda bakavuga bati niyo bana birekeye. Izi mpamvu azazitanga si uko nta bakinnyi afite, kandi mbona yatangiye kuzitanga.